Kristo akuzwe abavandimwe tweze kwa mbere tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatanu tugenda tusatira umunsi mukuru wa Pentekosti ku buryo isomo rya buri munsi duhabwa igumya kutubwira Roho Mutagatifu wari we uyu munsi bamutubwira nk'umuvugizi bakamutubwira kandi nk'ugenda afungura imitima y'abantu aho intumwa zabaga zigeze hose Isomo rya mwitwa kizakozwe n'intumwa 16 cyangwa 15. Izaburi y'ijana 49 iratubwira ngo nyagasani akunda umuryango we. Ngo turirimbire Imana tuyisingize mu makoraniro ibyishimo bya Isirayeli bikwire hose kuko nyagasani akunda umuryango we ngo tubyine tumuririmbire tumwishimire. Nibicurangisho byose dushobora kubona kuko Imana ariyo ifite umutsindo. Ivanjili ya Yohana umutwa 15:13 murongo wa 4 niho rero tubwirwa nyine Roho Mutagatifu wari we. Roho Mutagatifu Yesu aramwita umuvugizi. Umuvugizi ni ijambo rikomeye cyane kuko umuvugizi wa mbere utuvuganira imbere y'Imana ni Yesu Kristo ubwe. Kuko ni we wamennye amaraso ye kugira ngo aducungure imbere y'Imana Data. Nyamara aratubwira ati ntabwo muzasigara mwenyine. Ntabwo turi twenyine. Guhera ku munsi tubatirwa tugakomezwa dufite umuvugizi. Umuvugizi kuko avugira muri twebwe akaduha kumenya ukuri tugomba gukurikira n'ukuri tugomba kuvuga tubwira abantu umuvugizi uko avugira muri twe akatwigisha gusenga akoresheje imivumero irenze imivugirwe yacu imivugire yacu no umuvugizi twigisha gusenga umuvugizi utabara abakristo mu bihe bikomeye mu bihe by'ibitotezo akabaha imbaraga ndetse kugera ku kumera amaraso yabo yari akabaha n'ijambo abarwanya ubukristo cyangwa se abarwanya ukuri n'urukundo badashobora gutsinda roho nguwo rero aje ari umuvugizi kuko nabo yohereza mu butumwa abahantu ryo kumenya izo ndimi z'amahanga bagiyemo bagashobora kwamaza Kristo bashize amanga batavugishwa n'imbaraga z'abantu ahubwo bavugishwa nyine n'izo mbaraga za Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ni umuvugizi kuko n'imbere y'Imana Data atuvuganira. Ni umuvugizi kuko no mu buzima bwacu bwa buri munsi ari we utubwira icyo tugomba gukora. Ni umuvugizi kubera ko ari we udusobanurira ibyo Kristo yasize avuze tutumva neza akaba yabisobanuriye Kiliziya. Kuko Kiliziya nyine koko nayo ibyo kwamamaza ibyo ngibyo bikomotse ku busobanuzi bwa Roho Mutagatifu. Uwo roho rero atandukanye n'izindi roho kuko akomoka kuri Data akaza anyiru ari nyirukuri ukomoka kuri Data nanone roho ni nyirukuri muri isi yaranzwe n'ibinyoma muri isi ikinyoma gihabwa intebe roho w'Imana aduha ubushobozi bwo kuvumbura ababeshyi no kugaragaza koko abanyakinyoma abaribo kandi roho w'Imana muri isi irangwa n'ikinyoma nyine aduha n'uburyo bwo gushobora guca muri icyo kinyoma tugasigara twemye kubera ko nyine abari anatuvuganira avuganira abarengana akabaha imbaraga zo gutsinda ikinyoma kigenda gikura muri kwa hafi impande zabo zose roho w'ukuri rero akaza ari ukutubwira ukuri nyakuko ariko ukuri nyako ntabwo ari ibi ngibi tubona ukuri nyako ntabwo ari ibishashagira tubona ukuri nyakuri ni ukwakira Kristo kuko ari we ushobora kuduha ubuzima ndetse akaduha n'ubuzima na nyuma y'urupfu. Uwo roho w'ukuri ngo ni we muhamya koko. Ni we uhamya ibyo Kristo yakoze.
ibyo bihamya akoresheje ibitangazo gumya gukorerwa mu muryango w'Imana, ibyo bihamya agumya gukora ku buryo kwemera kutazimangatana, ibyo bihamya agumya gushaka abagumya kwamaze iyo nkuru nziza. Abamaze rero kumva ko bafite umuvugizi, nabo ngo bahinduka abahamya. Ati muzambera abagabo uko twabanye kuva mu ntangiriro. Icyo gihe Yesu abivuga, ntabwo ntekereza ko izi ntumwa nyinshi muri zo zatekereza ko izabera Kristo abagabo kweza kumena amaraso. Nyamara izo mbaraga barazibonye. Icyo nicyo Roho Mutagatifu akora rero, aduha imbaraga zo gushobora guhamya ko Kristo ari Nyagasani, ngeze nubwo dushobora ndetse kumena amaraso yacu. Ngira ngo murabibona, ubumaritiri nta muntu ushobora kubwishoramo akoresheje imbaraga ze bwite. Ubumaritiri ni impano Imana ishobora gutanga ku bwa Roho Mutagatifu nyine. Yesu rero niho ahera aburira nyine abazamukurikira ko ibitotezo bigomba kujyana n'iyamaza butumwa. Ehari twumvikira twibaza, aho wenda imvugo yacu isa nk'igenda igoreka, aho ntituma Kristo uyu nguyu nyine atagaragara nyine ngo yamara uko yagomba kwamamara. Wa mwana wambazaga arebye inzira y'umusaraba, atese mu by'ukuri koko ni kuki hari abantu babagome Yesu ubwo bica intungane. Ndamusubiza nti Yesu n'uyu munsi agarutse akagumya kuvuga nk'uko yavugaga, ahubwo aba kera bamuhaye imyaka itatu, ab'iki gihe bahita bamuhitana. Kuvuga ngo Yesu ashinze uyu munsi akavuga amagambo nk'ariya yavugaga n'uburyo yavugaga nabo yayabwiraga, yewe ibyumweru bitatu biba bihagije kugira ngo azamaze gukurigiswa. Iyo ijambo ry'Imana rero nuko ribaye, hari aho rigira rikaba rigomba kuba ngombwa ko ugomba kuryamamaza, noneho kugeza n'ubwo wenda wa mugani ibidusanganye n'ibyabaye ku ntumwa, abenshi baba bagiye bacibwa mu bandi kubera kwamamaza ijambo ry'Imana, ariko amaherezo bikarangira, kuko nyine ubutagatifu ni ukomera, amaherezo bikarangira aribo bahawe intebe y'icyubahiro kuko biza kugaragara. Abatagatifu benshi dufite muri Kiliziya hari abagiye bashyirwa ku ruhande ndetse na Kiliziya ubwayo, ariko amaherezo bakarangiza ari Kiliziya yongeye kubakira ikabaha icyicaro n'intebe ikomeye nyine muri abo batagatifu bayo. Yesu rero abitubwira hakiri kare ko umuntu wese ugirira undi nabi ari ukubera ko atamenye Imana. Ibyo bazayibagirira babitewe n'uko batamenye Data, nanjye ntibamenye koko. Uwamenye Imana akamenya na Nyagasani Yesu Kristo, akamenya ko Imana Data ari umubyeyi wacu twese, akamenya ko Kristo nyine ari we Nyagasani wacu twese. Ni ukuvuga ngo yarebye n'abandi abona ari abavandimwe. Niba rero hari umuntu ushobora kureba mugenzi we aho kumubona nk'umuntu akamubona nk'igikoko, nta kindi kibitera n'uko ntabwo yigeze amenya Imana. Ibintu by'inzangano zo muri iyi si, ibintu byo kureba amazuru, ibintu byo kwicamo amacakubiri n'ibiki, nta mpamvu yindi bitera buryo byari byo gusuzugurana, nuko abikora ntago abarigeze amenya Imana. Bakumva bari hejuru y'abandi bikaga mu cyaha cy'ubwibone, ariko nabo kubera ko atari bo nyine kubera ko batazi Imana, aho ngaho umuntu agira cyane nyine akabyumva. Wamaze kumva ko Imana bari kumwe kandi akayimenya, ahubwo akora nka Paul Mutagatifu n'abagenzi be, ntabwo arambirwa no kugenda yamamaza inkuru nziza. Muri isomo ryakozwe n'intumwa twa 16 turabona Paul Mutagatifu rwose yambukiranya ibihugu afite gahunda imwe, kwamamaza inkuru nziza. Noneho ngo ageze no kwiriba aricara, atangira kubaza abagore bari aho ngaho niba barigeze bumva Kristo. Aheraho arabigisha inkuru nziza iramamara, ndetse ngo harimo na bamwe muri abo ngabo bari baraho ngaho nyine bategereje gukora imirimo yabo isanzwe, bagiye kubona bagira ubwo bakiriye iyo nkuru nziza. Muri bo rero
harimo nabahise babatizwa, harimo nabahise babatizwa, ariko si nibyo gusa. Uwitwa Lidia ngo amaze kubatizwa ahita atumira abigishwa izi ntumwa ati se murabona niba mubona koko nemera nkabuzwa n'ikikuzi wanjye. Ubu twageze ku mugabane w'i Burayi niho Paul mutagatifu na bagenzi be bari kugenda bamamaza iryo jambo ry'Imana. Wamaze kumva rero ko harimo roho mutagatifu kwa mwuzuye kwa mukomeje kandi akumva ko roho ari we muvugizi ari we ugumya kwikorera ubutumwa bwe, nawe aba nka Paul mutagatifu akamaze ijambo ry'Imana igihe n'imbura gihe yemera ko atari wenyine. Mugiye bikira Mariya umwamikazi w'intumwa adusabire kugira ngo ubutumwa bw'Imana ujye bugera kuri bose kandi bose batere ibyishimo. Imana ibaho umugisha. Krista kuzwe abavandimwe kuri uyu wa kabiri tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatanu turacyari mu minsi mikuru ya Pasika tugenda tugana ku munsi mukuru wa Pentecost. Mu gitabo cyakozwe n'intumwa hamwe isomo yohora ari intungura cyane kubera ibitekerezo ritugezaho n'ukuntu igomba kudufasha cyane cyane mu bijyanye n'ubushishozi no dushobore kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi no kureba uburyo kuvumbura uburyo umuntu ashobora kuba yibwira ko yigenga kandi mu by'ukuri aboshye kurusha nawe yibwira ko aboshye. Ni umutwa wa 16 w'umutwa mu gitabo cyakozwe n'intumwa kohera ku murongo wa 16 batubwira umugore w'umuja wari ufite impano akomora kuri shitani yo kubwira abantu ibizababaho. Ibi bintu kugira ngo mbibutse ko burya ubumenyi bwacu bugira inkomoko eshatu, hari ibikomoka ku Mana, hari ibikomoka kuri Sefi cyangwa kuri shitani, hakaba n'ibikomoka muri kamere yacu kuko Imana yaturebanye ubwenge itemana n'ubuhanga. Ibikomoka ku Mana nyine biba ku Mana bigira ukuntu byigaragaza mu bwiyoroshye mu kuba ibya bose, mu kuba bifunguriye abantu bose ubona nta kintu cyo guhishahisha no kujijisha kirimo. Ibikomoka kuri Sekibi bizamo nyine ibintu by'inyungu zidasobanutse, bikazamo kwikunda, bikazamo no kugira abantu nk'abagaragu ku buryo usa nk'ubohe nyine kuri uwo nguwo ubibwira ko akoreshwa n'Imana kandi uyukora akoreshwa na Sekibi. Ibikorishwa bituruka kuri kamere akenshi nta n'inyungu zizamo, aba ari nk'impano umuntu yavukanye none ukabona nta ibyo akora cyangwa ibyo avuga ari nta nyungu zinda cyonetse ukubwira gusa uko ibintu bimeze ubundi akigendera. Muri iki gihe rero bireze kurwanira impano cyane cyane izo z'ubuhanuzi abantu babwira abandi ibizababaho, ibyabayeho, ibyo bagomba gukora kandi byose bakavuga nyine ko aribo bafite izo mpano ku buryo ubona nyine abantu basa nk'abahinduka abacakara babo aho kugira ngo babe abantu bari kuriye ku Mana. Bigaragazwa n'aya madini atagira ingano y'ibyaduka buri munsi avuka buri munsi, bikanagaragazwa ariko n'abantu aho bihangishirizaho kugira ngo bibonere intonke ku buryo butandukanye. Uwo mugore rero yari umuja batubwira ko yahanzweho na roho mbi ariko akagira abantu bamwungukiraho ari nabo nyine bamukoresha guroye kuko abo yahanuriraga cyangwa abo yapfumuriraga akabwira ibizabaho bamuhaga amafaranga bakamuha imitungo, noneho babandi bagumya nyine kugenda bamwungukiraho bagumya kumugenda mu mpande cyangwa bagenda bamwoshya bamwohereza gutyo. Uri rero ukuntu shitani ishobora kwiyoberanya ikigira marayika w'urumuri ngo yagenda akurikira Silasi na Pawulo avuga ngo aba bantu ni abantu b'Imana, abantu n'abagaragu b'Imana isumba byose, baramenyesha inzira y'umukiro. Bango utabizi neza nka mukiza bisaba ubushishozi bukomeye cyane, utabizi neza wakumva amagambo uyu mugore uhanzweho na roho mbi avuga ukavuga uti ni roho w'Imana umuvugisha, kuko ibintu ari kuvuga nibyo. Aravuga ko Pawulo na Silasi ari abantu b'Imana kandi ibyo ari kuvuga ari inzira y'umukiro. Niyo mpamvu twabona kwitondera avuga ngo harabonekerwa barerekwa n'ibiki
bashobora no kuvuga ibintu byiza ariko hari icyaroho kibi kiri kubakoresha. Ibyago nuko bashobora kuba babizi kandi bagakomeza, cyane cyane ko murabizi nyine ko iyo burya abapfumu cyangwa se abo bavuga ko bafite impano nitwe tubagira ibitangaza. Uko ugumya kwiruka inyuma y'umuntu inako agomba kubona buri gihe byanze bikunze icyakubwira. Iyo ntacyo bitiye kukubwira aragihimba kugira nyine ngo ukomeze nyine mugende mu nyuma. Kandi akaba ashobora kubyerekeza ku Mana nk'uko nyine umupfumukazi yabigenzaga, abyerekeza ku Mana kandi ntaho bihuriye n'Imana. Hangaha bisaba ubushishozi bukomeye. Ubwo Apollo mutatu amaze kubona ko uwo muntu adakoreshwa n'Imana nibwo yamukwamye. Njyanjye nagasa ni Yesu Kristo ndagutegetse ngo sohoka muri uwo mukobwa. Abo kanya roho imusohokamo ivuza induru. Babandi ro bamwungukiragaho kibazo naho ngo gihita kivukira. Babandi bakunguka ntabwo byanze bikunze ari ukubona amafaranga ibyo nibiki nibiki, hari no kubona icyubahiro bango kana kagendana na kanaka gende kumwe na kanaka nabyo bya n'icyubahiro kuko umuntu yaguhaye ijambo nyine wumva wazamutse. Icyakurikiyeho nuko bahigishije Paul na Silas uruhindu barabafata babashyikiriza abategetsi b'abanyeroma barabahondagura babarema inguma babajugunya mu buroko. Nukuvuga ngo wa wundi afite n'ububasha bukomoka kuri Sekibi bwo kuba yafashe intungane z'Imana akazirohesha mu buroko. Ariko iyo uri kumwe n'Imana, Imana ifite ukundi kuntu bigenze ikoresha roho wayo ikakugaruranya ikagaragaza ko ari yo Mana kwabonga ko wundi akoreshwa n'ibigirwa Mana cyangwa se yigize ikigirwa Mana. Aho mu buroko bari bari mu inguma ngo hakaba hari umucungagereza uhabe gahunda yo kwita cyane cyane kuri abantu akabacunga cyane ntihagiye n'umushobora kuza gucika. Aho niho Imana ikwera ibitangaza. Paulo na Silas iyo bari mu buroko mu ngoma barimwe batangira baririmba indirimbo z'ibisingizo by'Imana. Niba hari ikintu gifungura amagereza kikabohora imbohe ni ukurimba ibisingizo by'Imana. Niba hari ikintu gituma imitima ishobora kugira amahoro ni ukurimba ibisingizo by'Imana. Ibisingizo by'Imana ntabwo ushobora kubihisha, ubishyira mu bandi bose bakatangarira ibyo bisingizo nyine by'Imana. Ukuntu uko baririmba ibisingizo by'Imana ngo niko inzugi za gereza zifunguka, amasheri n'iminyururu byose babohesheje byose bigacika, noneho ariko baguma kwisingiriza Imana ntibagenda. Wa mucungagereza wa murinzi w'uburoko akangutse abona inzugi zirakinguye ngo afate inkota kugira ngo yiyice. Muri make abo bibwira ko bafunze Paulo na Silas na bagenzi babo mu by'ukuri barigenga cyane kurusha uyu murindagereza. Kandi iki ni ikintu kigaragara cyane kuko no muri isi ya none mu buzima turimo bwa none hari ushobora kubona nyine uyu murindagereza arahari we azi ko ari guhembwa, azi ko yigenga, ariko azi neza ko hari ibiri gukorwa na bataba yemera gusa akavuga ati akazi senda kare kagumye ngakore. Kugakora ni ugutekereza ko yigenga kandi kurushaho kwigira imbohe. Uyu rangwa agiye kwiyica kuko avuga ati nubundi nibabona ko ibintu ibi byabaye nubundi baranyica. Abo baba baranyica rero nabo batuma adashobora kwigenga. Igikurikiyeho nuko Paul amaze kugaragaza ko bose bari aho ngaho, noneho yumvise ashatse ikintu gituma yibohora koko ubwo bucakara n'ubuhake yishyizemo, yibwira ko yigenga ariko mu by'ukuri ari umucakara mubi cyane urutana abafunze. Paul mutatifu nk'uko bisanzwe yamubwiye ikintu kimwe gusa, nta kindi gihano kindi, emera nyagasani Yesu Kristo urakira wowe n'urugo rwawe rwose, wakire batisimu birabirangiye. Nuko byagenze kubera ko kuyo Imana ikijije burya ntigarukira ku kintu kimwe. Iyo Imana ikijije ikiza rwose kandi igakiza muri byose icyarimwe. Imana ntikuri igitangaza aho igice, igomba gukora igitangaza irabikora ikarangiza. Iyo tuye tubimenya rwose mu buzima bwacu ko n'Imana yiyemeje kugukiza uno munsi ntigarukira ku karwara ufite gusa, ahubwo iragendaje no mu buzima bwawe n'ibihangayikije byose bikureho kuko Imana izanga no kudukiza kandi ikadukiza umuntu wese ukwari.
cyavanga ukize umuntu wese niba yavuga nyine mu ndimi z'amahanga ngo guérir toute la personne et en tout ukiza muri byose n'ahantu hose ibya nyine ubwo ngubwo baragiye arasohoka ntiyatekereza ko ifungwa zindi ziri butoroke ntiyatekereza ibindi bibazo bindi aravuga ati cyo nshishikaje ngo ubuno gukira agiwe abatizwa nako arabatizwa we n'urugo rwe rwose uvuga ngo abana bakuru abacakara abakina baki bose barabatizwa ahantu ho twumva nyine ko impamvu yo kubatiza yabatisimu y'abana ngo bose bamaze kubatizwa iyo zinguma za Paulo na Silasi arabagaburira ko umunsi mukuru muri iryo joro agaruka aragarura abasubiza mu buroko bukeye bamutumaho bati rekura abantu bose bitahire urumva uburyo Imana ikiza iwe yamaze gukira n'urugero rwose rwabohotse Paulo na Silasi ntibashaka kumuteza ibibazo bagarutse mu buroko bakomeje gahunda yabo bukeye mu gitondo bati barya abantu bari kure bitahire ibyakurikiyeho nyine Paulo yakomeje gahunda avuga ati ngende umunyaroma singomba gukubitwa uko biboneye kose we na Silasi ariko amaherezo abasaba imbabazi barabarekura barataha wa wundi arakize nabo barabohotse noneho na Paulo na Barinaba nabo ubwabo barabohotse bango Imana ikiza umuntu wese kandi ikamukiza ku buryo bwose ku buryo udashobora kongera gusubira inyuma ibiro imkwikire Imana ibishobora nuko mu byukuri muri Roho Mutagatifu Imana yaduhaye byose imwe dusanga muri ivanjiri no munsi Yohani 16 guhera ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 11 aho Roho w'Imana aje ari umuvugizi akaba na roho w'umunyakuri akaba ari roho rero uje kugira ngo agaragaze ikinyoma agaragaze ukuri agaragaze n'uciri urubanza ibi ngibi biri kuba kuri Paulo mutagatifu na bagenzi be biri kwerekana ko se kibashobora kwihindura mu kwihindura mu marayika w'urumuri ariko amaherezo birangira bimuhitanye ukuri kwigaragaje bigaragara kandi ko umuntu ashobora no kwihangisha ibyo ashaka byose ariko amaherezo Imana ikagaragaza ukuri kwayo noneho binagaragara rero ko ikinyoma kigeraho kirangira ko Roho Mutagatifu ni roho nyirukuri nyine ntabakorana n'ibinyoma by'abantu iyo munsi rero tuyisinyi umubyeyi Bikira Mariya kuko yumviye Roho Mutagatifu kugera ku ndunduro kandi ibitangaza turi kuvuga Imana igumye gukora muri Roho Mutagatifu byamukoreho ku buryo budasubirwaho kuko yabaye umubyeyi w'Imana kandi yuzura na Roho Mutagatifu nawe rero tumwisonge kugira ngo muri urugendo rugana ku munsi mukuru wa Pentecoste tugende dushira ubwoba twumve ko iby'Imana amaherezo ukuri gutsinda ikinyoma kigatsindwa urwango rutsindwa urukundo rugatsinda ibyiza bitsinda ibi bigatsindwa Imana ibaho umugisha.